Natwe nka Ngucu Empire turabashimiye kuko udahwema kutwereka urukundo. Ese wowe chéri, ko batuvanye mu kigo ngo tuze kureba chéri wawe, ari hehe? Arimo araza, ashobora kuba yabuze imodoka ariko araza. Tugiye gusanga twigendera. Oya mani, kuko ndabona shamu. yatinze. Ubundi reka mbabwire. Afite n'imodoka. Ntabwo tuziranye. Afite n'imodoka, ariko buriya ngenda Ariko aradutama, mama. Umuhungu wamusajije ndareba. Sha, nanjye ndamutegereje ngo murebe rwose, ndebe ukuntu ameze. Ntabwo turahura, tugiye guhura nyine. Kwizera nyine pe ko ari budutemo. Gusa kugira ngo azarabura azwe n'igihe kingana gutya. Ntabwo mbizi, ndaje muhamagara. Ese nta kintu yakwijeje mana? Ntaba yakintu wamutuma. Kwe nabura mutumva iki? Reka tumwitegure. Rero mureke kumunaniza, ahubwo reka twicare tumurinde. Mwicara ahubwo murindire, naza ndababwira. Reka muhamagare numva ahantu ageze. Allo, allo. Bebe, bite? Naje nahageze. Ntaribi, naje kabisa. Sibyo se? Mubihangane, naje mu kanya gato. Kandi ndizera yuko mu kanya babikunze. Sibyo se mo bebe? Okay, ntaribi, ngaho banguka mani. None se chou, waje ukabavamo ukaza ukahasanga ko mbona uri mu kavuyo kenshi. Okay, ngaho reka mbave mu nzu. Meze neza. Kubanza kumenya kameze. Eh? Tumaze iminsi tudahura, kubanza kumenya ameze. Ameze tudahora se? Ahubwo nari nkuye. Ndahira. Sibona ari ubwa mbere tugiye guhura. Wapi, twajyaga tuvugana nyine ntazi uwo ari we, none ndakubonye. Ese urabona bitari ngombwa ko duhura? Sha, uburyo nyine wavugaga ntabwo nari nzi yuko ari uko wari umeze pe. Bivuze ngo nyine ndahise nyine ntabwo ushaka kumpobera. Sha, wapi. Sha, ihangane ihangane. Reka reka. Wabyanze. Si ubwo birangire gute? Urabyanze neza. Wapi mani, njye nyine twajyaga tuvugana nkumva urarenze, ariko wapi. Bivuze Pe. ngo washakaga abantu barenze. Noneho wavugaga neza shuma, nari nzi ko uri mwiza, nari nzi ko uri icyuki. Ariko uriya muhungu yari na mwiza. Kandi vana iby'ubwiza aho ngaho, icya mbere ni ikintu yazanye. Ubu se icyo nicyo cyakuzanye aha ngaha? Ahubwo nagira umuntu agenda arebe ko nta kintu bahaye Kadete. Abanyeshuri. Ntabwo ndi kubona nta n'umufunga Kariya afite. gahungu ni keza. Ntangiye ntanarobye. Jye njya ndeba ubwiza bw'umuntu yawe mufuka. Ajya kureba uwo muhungu ahubwo ukuntu ameze. Umva, genda urebe ko nta kintu yatuzaniye. Umuhungu utambaye n'ibyangwe se rwose. Kadete nyine nagenda. Ni uyu nguyu. Wa wundi watubwira. Uyu. Umeze neza se? Sha, meze neza wese. Nanjye meze neza. Meze neza cyane. Nanjye meze neza. Biragaragara, iyo umuntu arebye abona umeze neza ntarebe. Yego se. Sha, umeze neza cyane kweri kabisa. Ngwino twigendere tujye kureba n'abandi. Sha, byari ibyo none umukobwa naje kumureba yansuzuguye, twigendere mu. Twigendere amasaha meze neza. Sha, kariya gahungu kari na keza nubwo bamujyananye.